Mbega ubugari buryoshye! Ubu se ubwo ngiye kujya ku ishuri, kuko ko nzongera kuyibona? Yewe mwana wa, ntabwo urarangiza kurya ngo ugende ujye ku ishuri. Ese mama, hariho ubugari ukuntu buryoshye? Yego, Mana Ese yo mu wabaye ijuru. Wabaye witoze nkabanza nkarya. Oya, umva mwana wanjye, ndagira ngo urekere aho ngaho ujye ku ishuri, imodoka igiye kugusiga. Ariko ntabwo, yewe, na phone yanjye yazimye, sinzi nimba Nta nzajya. nubwo telefone uzayijyana ku ishuri, mwana wanjye, ntiwibeshye. Ku ishuri telefone irarangaza ngo ukeneyeho amanota meza, tukazava muri ubu butindi. Iyi sahani icitse uri mu kuriraho gutya se, numara gutsinda amashuri ntabwo uzangurira isahani nziza? Telefone yakurangaza. Erega mama, iyo telefone wikurushya ndayijyana, ahubwo pangingira igikapu, ndaje tubivugane. Mwana wanjye rero, igikapu nakizanye n'imyenda y'ishuri irimo, wayibonye? Nizeye ko ari cya gikapu wazanye gishyashya papa aherutse kunzanira ejo bundi. Reba ye, ngiki igikapu. Ese Uzajyana. mama, iki gikapu ni cyo papa yanzaniye? Fata wa mwana we. Ah, mama, reka nkubwire, ntabwo iki gikapu papa aricyo yanzaniye. Cya kindi nashaka, cya kindi gisa umukara. Umva wa mwana we, iki gikapu nicyo cyiza kibereye umunyeshuri, uzashyiramo ibintu byinshi. Ese njye nawe muri ibi zo tugezemo ntabwo ariyo kujyana ibi bikapu, mama, cyane cya kindi mama papa Umva. yanzaniye. Noneho reka nkwereke wa mwana we, rwose nawe urandushya ugakabya. Ngahe ndajyana akangaka, niko keza k'abasirimu. None se ubu ahangaha harajyamo ibintu bingana? Icyakoze akangaka nzajya hifashisha ngiye no Reka gusiga. turebe ko ibitabo byajyamo. Urabona kitazajya kijyamo? Ntureba ko bingana? Ntuzajya ugiheka gutya, ntuzafate imishumi ujye uheka gutya. None se mama, nzajya nyitwara, noneho imyenda yo ndayitwara he? Ariko uyu mwana nawe rwose, wa mwana uri Aho kabutera. ahubwo inkweto kutanza ni inkweto rero ndi bujyane isiripa. Reba ukuntu nawe bishaje. Mwana Ibi we. bisiripa nibyo ndi bujyane. Mwana wa, nakuzaniye inkweto nziza rwose. Mama, izi ni zo we uzi ko byatangajyana iki kikamambiri cyanjye. Niyo urayanze se? Mama, jyana ibyo bikweto, ntabwo mbishaka. Ahubwo do, reba nyine, reba za nkweto ziri hepfo mu cyumba. Nzana izi? Izihe se mama? Ntabwo izo arizo nshaka. Genda uzane basi cya kibodaboda, reka nze Izi nirebere. zo zambara zigahisha imyate. Mama, urundi rukweto rw'uru nguru ndarushaka. Nirire ibiryo. Mama, nshakira urundi rukweto nyine, ndajya ku ishuri nsoje kurya. Nuko ndeba n'imboga zishizeho, wagira ngo sinzi siko ntabishaka no kumereka, ntabwo bishaka. Ariko mwana wanjye, ko ndeba ufite umururumba, ubundi ku ishuri ntuzajya urwana n'abana bagenzi bawe? Ariko uva mu biryo tuvugane. Ariko mama, utumye ndya urusenda. Reba dore ubu iyi ni isosi, do reba. Hano se mwana Wagiye kunzanira wanjye? indi sosi. Ese mwana wanjye, hari akarimo kari akabara umuna bawe akira igikapu. None se bo ntabwo bazasi? Ego mama, iki ni igikapu mama, byatanga cyane ibi ngibi, icyo gisubizeyo rwose. Ariko barumuna Yewe, banjye bo mwana wanjye rero. bazasigara barya ibyo byo tube Dore tubyikoreye. n'utuvuta najyaga nisigaho watubonye, nubwo tugiye gushiramo, ariko tujyane ku ishuri, akira. Mama, yewe ego ko mama, nta Dore sabune mwaguze? Mwana wanjye, sirebeye ko nagafurishije imyenda izajya ku ishuri, ijyana akangaka. Mama, ntacyo. Ati ngaho ima yatinga ya telefone, mpamagara wa musore untereta, nubwo ko yanyohereza nka kabiri nyine Ariko nkareba yuko nyine. None si ubu mama, iyi sabune bizamisira nta n'amafaranga, ndakeneye n'amafaranga 5000. Ariko mana we, mwana wa, va muri ibyo tuganire, nkohereze ku ishuri. Mama, uretse mbanze nirire, mwebwe muzasigara murya, nawe ngiye kujya kurya umucuzi mbere yo kurya ubugari. Ariko sha mama, nawe rwose dore Babyeyi munteze amatwi, mu nyumva murebe ibyo dusigaye duhura nabyo. Izi ni intambara zikomeye. Turi ku mashuri, turi kwigisha ababyeyi n'abana. Nyamuneka nimba ufite umwana nk'uyu nguyu, tugane tukugire inama. Murakoze.